Iki ni ikiganiro ukuri wacu. Ikiganiro ukuri wacu kigamije gusobanurira abumva One Nation Radio ukuri kubiriho ibibera mu Rwanda, kikanatanga ishusho nyayo ya politiki y'u Rwanda ku bari hanze yayo. Wiriwe neza wo ukurikiye One Nation Radio muri kano kanya, radio ya diaspora nyarwanda. Udukurikira uciye kuri Y3 akadomo One Nation Radio akadomo org, ukadukurikira kandi uciye kuri YouTube aho tugaragara ku izina rya One Nation Radio. Udukurikira kandi uciye no ku mbuga nkoranyambaga zacu zitandukanye aho tugaragara, haba kuri Facebook, kuri Twitter ndetse na Instagram, tugaragara ku izina rya One Nation Radio. Ngiye gusuhuza nitwa Simeon Mpumuza. Turi ku cyumweru tariki 6 ukwezi k'Ukuboza mu mwaka w'2020. Ni mu gihe hirya no hino ku isi usanga bene gihugu baterwa n'ishema ryo kurengera isura y'ibihugu byabo nuko byagaragara neza mu ruhando mpuzamahanga. Hari bamwe ariko mu Banyarwanda bo bihaye icyerekezo cyo guhindanya isura y'urwababyaye, ibi bakabigira imbehe ya mpemuke ndamuke. Gushakisha iyi mbehe rero ndetse no gushyira mu bikorwa urwango bafitiye u Rwanda ni bimwe mu bituma babaho barangwa n'ibinyoma ndetse no kwita ibibi ibyiza u Rwanda rwagezeho. Bamwe muri bo bavuga ko bahunze u Rwanda, bakavuga ko bahunze politiki mbi mu Rwanda, nyamara ariko ahubwo ikaba ikomeje gushimwa n'amahanga akora ingendo shuri aza kuyigaho. Uyu munsi mu kiganiro ukuri wacu cya none turagaruka kuri politiki ya mpemuke ndamuke mu biyita ko barwanya leta y'u Rwanda baba mu mahanga. Turi kumwe n'abatumirwa nk'ibisanzwe muri iki kiganiro bari budufashe gusesengura neza ingingo. Turi kumwe na Honorable Tito Rutaremara, uyu akaba ari umuyobozi mukuru w'urwego rw'igihugu ngishwanama rw'inararibonye z'u Rwanda hano mu Rwanda. Honorable Tito Rutaremara, niba mutwumva neza tubahaye ikaze mu kiganiro kuri wacu cya none. Muraho mwiriwe cyangwa mwaramutse biterwa n'abari mu bihugu hirya no hino. Yego yego, murakoze cyane. Turi kumwe kandi na Bwana Pascal Karangwa. Uyu ni umuyobozi wa diaspora nyarwanda y'i Buffalo muri New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Niba mutwumva neza namwe aho ngaho muri Amerika, Bwana Pascal Karangwa, tubahaye ikaze mu kiganiro kuri wacu cya none. Murakoze Bwana Munyamakuru, nanjye ndabasuhuje kandi nsuhuje nabo turi hamwe muri iki kiganiro, murakoze. Turi kumwe kandi na Bwana Rutayisire Boniface, uyu akaba ari umunyarwanda uba mu gihugu cy'Ububiligi, kuri ubu tukaba tunavugana ariho aherereye. Bwana Rutayisire Boniface, niba mutwumva namwe tubahe ikaze mu kiganiro ukuri wacu cya none. Murakoze cyane, ndabashimiye kandi ndasuhuza abanyarwanda mwese aho muri, nkaba nishimiye ubutumire. Hanyuma rero ngira ngo nk'uko natangiye mbivuga, bwira abaduteze amatwi ku ngingo uyu munsi turi buze kuba tugarukaho, cyane cyane twibanda ku bantu usanga basebya leta y'u Rwanda, ugasanga bafite urwango ariko ugasanga bararangwa n'ibinyoma ndetse no kwita ibibi ibyiza u Rwanda rugezeho. Reka duhere kuri Honorable Tito Rutaremara. Ku bwanyu, kubera iki usanga benshi mu basebye igihugu bari hanze y'u Rwanda, benshi baniganzemo abantu baba baranahoze mu buyobozi bw'igihugu, kuki iyo bahunze bahitamo iyi nzira yo gusebya igihugu? Mu mboni yanyu mubibona mute, Honorable Tito? Impamvu imwe nyine n'abahunga baba bafite bahunga ku mpamvu zidahuye, ariko cyane cyane abagenda bagatangira bagasebya igihugu cyane nuko bagenda bafite ibyo basize barakoze mu gihugu. Nk'aba abenshi butubona bakaba bagomba bumva hariho bahunze, tuvuge wenda batari no muri iyi leta bahunze bahunga yuko bishe ari abantu bakoze jenoside, ariko hari n'abandi nyine bari muri leta bakwiba amafaranga cyangwa bakora ikindi cyaha kibi, batangira kubahana, inkiko zabakurikirana bakagenda. Iyo bagiye rero harimo bamwe baceceka
ariko harimo abandi baba abantu batadukunda bo hanze cyane cyane hari abakoranaga n'iyi leta usanga babwira ngo nibaze babafashe kugira ngo wenda bakorene n'abari abandi bari basanzwe baturwanya bagakomeza rero bakabikora kuko bafite abagenda babafasha nicyo gituma ubona buri gihe iyo bagiye batangira kubangwa leta niyo bahunze kandi ubundi bari bahunze ibyaha bakoze ariko ubundi bahageze ubundi baceshika bakareba uko babaho ubwabo kuko babahunze impunzi ni impunzi ariko nuko bagerayo bakabona aba bafasha mbese abantu bakundaga na zirya za leta zari ziriho mbere barwanyaga igihugu cyacu n'ubu bakakirwanya bakaba bagize imana bakabona baje kugira ngo babafashe ubwo niba bakomeza kubafasha buhoro bigatuma bahaguruka bagatangira kuvuga ngo barakora politiki numva ariyo mpamvu hanyuma ubwo umuntu rero yavuga ko iyi nzira baba bari bucemo cyangwa si inzira bacamo bayiterwa no kuba hari icyaha bakoze bagahitamo gushaka ibyo bahirikiraho kuri leta abenshi nko muri abo banini kuko nagize ngo ni muri abo banini umbwira abazwi bagenda bavuga ko bashyize amaparti n'iki naho ubundi hari abandi bagenda wenda ashaka kugira ngo yumva ashaka gukunda uburayi akajyayo ariko kugira ngo agereyo agomba kuvuga yuko leta ya Kagame yomereye nabi kugira ngo amuhe ubuhungiro n'ibindi abo ngabo wenda iyo babazanye bajyamo bakavuga ariko sibo bagenda bagishyiraho amaparti batangira bavuga ubundi ababishyiraho ni abaje bafite icyo bahunze bumva batagaruka mu Rwanda kuko bafite icyo bahunze abahunze gukora jenoside urumva niba bazagaruka mu Rwanda abahunze kuko bakoze icyaha hano nabo nuko bumva batagaruka uretse abandi bamwe nyine wenda batakoze icyaha ariko bari basanzwe ngo ni iyo deyeje yo kugira ngo bafatanye n'abari bakoze jenoside nk'ibufoce ba twagira mungu ntago bahunze ko ari icyaha bari bakoze bahunze gusa kuko bumvaga badahuje ideoloji na RPF bumva ahubwo bayihuje n'abariya bari hanze b'interahamwe iyo cyatumye ideoloji ya parimuhutu bayigarukamo nicyo gituma navugaga yuko harimo ibice byinshi harimo n'impamvu nyinshi zagiye zituma bahunga cyo kuri icyo bahuriyemo iyo bageze hanze no kwanga leta ya RPF na Perezida Kagame nicyo banahuza nta nubwo banahuza mu bitekerezo uretse yewe ntabo batwagira mu musizi kwenda bahuje mu bujura nuko yavuye hanatibye ntacyo bari bamufungiye bashobora kuba bahuje gusa wewe twagira mu bahuje na ziriya nterahamwe ubupfari muhutu iriya ideoloji yo kumva ko gahutu ari wewe wenyine kandi ko gatutsi kugira ngo nahate hatazamukirwa kwe gupfa Tito ko benshi usanga baba ari n'abantu baba baranaminuje bafite ubumenyi iyo ukurikiye ibyo bavuga kenshi usanga banakoreshamo amagambo arimo ibitutsi umuntu yakwita ko biba ari n'ibinyamusozi ubona babiterwa n'iki honorable erega hari burya education zibe ebyiri ari education mu rugo yo kubigisha ikinyabupfura ku izindangagaciro z'ikinyabupfura ni education duhabwa n'ababyeyi wagira imana ukabona n'abarimu babikongerera ariko bariya babonye gusa education yo y'amashuri ariko batagira education yo mu rugo y'ikinyabupfura uriko wize niba ugiye kureba kwiga matematike ukomeza wiga matematike niba waraje uri igipapa iwanyu ukubitanye kutukato ni kuzabihorana nubwo wakwiga ukabona doktori ya matematike uzabihorana ubwo rero baba babuze ikinyabupfura ni ukubura edikasiyo mu rugo kandi noneho muri iriya za leta ziriya zo hambere wasangaga no mu mashuri batabaha icyo kinyabupfura kugira ngo nibubahe ababyeyi nibubahe abandi nibubahe ubuzima bw'abandi igasanga n'icyo no mu mashuri nibura mashuri ya mbere za primaire ahubwo babigishaga muri ya n'umututsi mu mwange n'umutwa ni mureba ukumva ko bigisha ibyiza no muri
za primaire babigishaga bibi buriya rero babuze bose nabatagira education ya y'umuco wacu wa Kinyarwanda cyangwa n'imico ya India handi ikinyarwanda kumvira iyo ubona mu rugo wigishwa n'ababyeyi kongera ukayigishwa na no mu mashuri atangira kuko nabo barayigisha bakigisha bene ugasanga rero bo barize barize ariko ntibafite ikinyabupfura nta burere bafite nabonye uburezi bwo kwiga za mathematics za history n'ibindi ariko babuze uburere bwo mu rugo bwo kugira ikinyabupfura nicyo gituma nk'umupadiri wumva tukana kandi mu byukuri ubundi yarakwiye gukorera Imana no kubura bwa burere bwo mu rugo iwabo nubwo yize filosofi na teoloji bimwigisha ko umuntu ari umuntu ndetse noneho ko umuntu aremye mu ishusho ry'Imana ariko kubura burya bwa burere imbere iwabo akabura na bwa burere bwa mbere mu mashuri atangira gusa aho bamubwigishaga kwa urwango nibyo abona nibyo agira ngira ngo ni nabyo asoma na misa niba hamagara na Yesu akaza simbize ariko nibyo afite. Murakoze cyane honorable Tito, ariko ubwo aho musoreje ho mwarimu komoje kuri padiri mwavugaga ngira ngo kubadukurikiye ni Nahimana Thomas akunze kugaragara se bya leta y'u Rwanda ndetse mu minsi ishize aherutse no kubika perezida wa Repubulika ko yapfuye kandi ari ibinyoma ngira ngo twahita twerekeza noneho kwa Bwana Rutayisire Boniface uri mu Bubiligi. Uyu mupadiri akenshi akunze gukorera mu gihugu cy'u Bufaransa ni mu Burayi, nawe ngira ngo ukurikira iby'abarimo. Ubundi uyu mugabo Bwana Rutayisire ubundi uramuzi ku bijyanye na n'uyu Nahimana Thomas? Ndamuzi cyane kuko aba mu gihugu cy'ariya mu Bufaransa kandi mu Bubiligi, ariko nge namaze no gutaha mu Rwanda uretse ko ndi kuri 2019 mu Bubiligi. Akunze no kuza no mu Bubiligi kandi urebye ni ishyaka rye, urebye niho naho yaritangiriye cyane kuko ni naho haba hari abantu benshi. Rero mu gutangira ishyaka rye ryitwa Ishema, Ishema ni ishyaka urebye ryashinzwe na CDR ifatanije na MLND ndetse mu kurishinga bakugisha abayoboke bakaza mu nama yo kubitangiza, ugasanga mbese abagaragara imbere ari abo ngabo banahimana, ariko inyuma nanone ari ibigugu bya za MLND zagaze za kera, usanga ari mbese zarayobewe noneho bagashakisha uburyo bareba abantu bihishe inyuma, kwa kundi Tito yavugaga ko bamwe baba barakoze ibyaha ugasanga abari babishyushyemo cyane barishingaga ari abo bakoze ibyaha ariko bagashaka bato bihishe inyuma. Hari abantu burya ubaza ngo icyo ukoze uyu munsi ejo kizatanga icyo, ugasanga na naho nta nicyo yitekereza, ugasanga koje ikimujemo gusa, ndetse we ugasanga biranamuzitiye kuba yanatera intambwe nyuma ahindura igihe asanzwe, kuko urabizi ko ikoze ikintu ugasanga ntabwo ari kizima ugeze ugahindura ukajyana n'abandi. We rero noneho nka Nahimana afite icyo kibazo, ni urebye ni impumyi nanone ntashobora gutera intambwe no guhinduka, ni nabyo bimugora cyane nk'umuntu nanone Bwana Rutayisire mu Burayi aho akorera. Ese ubona hari yindi ntego runaka bafite? Kuko nkuko nabibwiye abadukurikiye muri kano kanya, aherutse kubika ko perezida wa Repubulika yapfuye kandi ari ibinyoma. Abantu bamwita umupadiri, ubundi abantu b'abapadiri usanga ari abantu baba baraciye mu ishuri barize. Iyo urebye ubundi nibuze amateka ye, wenda nyuma y'uko ahunze agiye mu Burayi, ubona intego yari iyihe? Uko umubona wowe? Uko agiye mubona kandi nanamubonye kuko hashize imyaka mubona, nibyo nari ngiye no kukubwira, gukomeza kukubwira. We kubera ubwo izo mbaraga nke z'ibitekerezo agira no mu mutwe kuba yakwibwira icyo agomba gukora kizima, bituma ashyira imbere ubuhezanguni
kuko cyambere aririmba cyambere na abahutu inyungu z'abahutu kwishyiramwe abahutu yajyaga nabicisha no ku rubuga rwe ko byose ari by'abahutu ibintu nk'ibyo bya bindi bya siroga za ibyo rero usanga kubera mbese groupe ye yamusabaga ibintu byinshi ugasanga kandi nabo bamushingiye iryo shyaka bamufasha nawe bamutegerejeho byinshi ariko mu mutwe wakibura n'ubundi asanzwemo no muri ko rero kuba muheza nguni ni nawe rwose ni muheza nguni si ukuvuga ngo ni uku buri wese arabizi kuko ikintu cya mbere kimuzamo ni uguharanira inyungu z'abahutu ni ugushyira imbere iby'abahutu ku buryo niyo unyuranije aho gato uba umwanzi wa burundu ndetse aho rero ni nayo mpamvu wagiye ubona abura icyo nk'ikintu kizima muri politiki cyangwa yerekane proje politiki cyangwa yerekane icyerekezo cyangwa ikintu gishya noneho akaza guhimba ibinyoma urazi kuvuga ngo umukuru w'igihugu ukamubika ngo yapfuye kandi abanyarwanda bamubonaho isi yose imubonaho iganira nawe ndetse bakanamubwira batari kuri umusazi ibyo ngibyo urimo urabika umuntu twabonye urabika umuntu ugaragara dore nguyu none bakanamumwereka undi ngo barajijishe ngo barabeshye uko kuntu afunze mu mutwe uko kuntu ari impumyi uko kuntu afite diplomasi itajyana n'ibitekerezo afite rwose ibitekerezo afite birafunze nta n'umuswa wihariye ku giti cye n'undi uwo ari we wese aza si ukuvuga ngo ngenda muvuga ari cyo musebya ni uko ari ni gutya ari ni umuntu mbese w'impumyi ni umuntu udashobora kugera aho akugeza ni nacyo kintu ubona ko yavuye mu Rwanda urabizi yari umupadiri yashoboraga no kuba yasubira ariko nk'ubu ngubu ntashobora kwibwiriza icyo kintu kuko arafunze mu mutwe mbese afite ikintu cy'ubuhumyi karande cy'imbaraga nke cyane cyane mu bitekerezo ahubwo ugasanga binyuranye n'amashuri aba yarakoze za filosofi urabona ko uba umupadiri waragiye wiga ibintu byinshi usanga rwose harimo icyo kintu cy'uko harimo n'isura yo gusebya ubupadiri n'ubumenyi bagombye kuba bafite kuko we ntabwo bimugaragaraho ntabwo ari uburyo bwo kumuvuga ko rwo kumusebya ahubwo ni ko ari rwose ndagira undi uwo ari we wese azabirebe neza bicukumbure azasanga ari byo ni nayo mpamvu ubona n'ibyo by'ishyaka yashinze bisa naho byamusenyukiyeho nta asigaye avuga ari wenyine noneho yabura n'umwumva agatangira kubika umukuru w'igihugu kugira ngo akunde yumvikane mbese urebye ni wa muntu nanone wongeraho n'ikintu cy'uko afite n'ikintu cya complexe d'inferiorité usanga sinzi ikibimutera by'umwihariko usanga yisuzugura cyane noneho kugira ngo akunde agaragare akajya muri ya politiki bakwita ngo wambonye ubundi hari umugabo iwacu wajyaga yari mugufi cyane noneho yaca mu mibyuko y'amasaka yabona batari mubone wenda bahinga hari ibyatsi wenda bakaba bamukubita izuga none akavuga cyane ati mwambwennye nawe rero urebye niyo politiki ye ni politiki ya mwambwennye ntago ari ukuvuga ngo niyo mpamvu ubona atuka umukuru w'igihugu n'ukugira ngo agaragare nta yindi mpamvu wavuga ngo hari inyungu ari bubikuremo ndetse na bagenzi be bose baramuseka bakamukwena n'abandi bakora politiki cyangwa batayikora mbese nta kuri icyo kintu afite ikintu cy'ubuswa bwihariye no gukunda kugaragara cyane kandi nta kintu yakoze ni nayo mpamvu iyo bibaye ngombwa usanga n'ibitekerezo bimwe abyibye yanabyiba akabipfuta ntabikoreshe neza kubera bwa bushobozi buke bwe bwihariye mbese urakoze cyane Bwana Rutayisire Boniface ariko mbere y'uko twerekeza i New York muri Amerika reka nongere ngaruke gato kuri Honorable Tito ngira ngo Honorable wakurikiye ibyo Rutayisire atubwiye ndetse nawe watubwiye ko uyu mupadiri umuzi ariko ngira ngo nawe wenda ujye ukurikira ibyo avuga akunze kuvuga ko afite guverinoma yo mu buhungiro ibi bintu ubundi bikwiye gaciro ki ubundi birashoboka ko habaho guverinoma yo mu buhungiro honorable muri ibyo ndabizi natwe kera turi impunzi hari umuntu twari duturanye wajya gushyiraho guverinoma ye yo mu buhungiro agatanga za minisiteri wamugurira urwagwa akakugira minisitiri
Uyarinde honorable ni bintu abantu bakinisha kuko bigeze kubyumva kera hagiyeze kujya bibaho umuntu niba izina rye ningibuka ni twari turonye ya kivara ariko uwe yarushaga na Imana ubwenge kuko afa ne yagarutse no mu mashuri kuko atari yarize ngo yige gusagira ibyago sistemu za Uganda nk'ukwizo mu Rwanda zaje zimeze baramwangira ngo ni umusaza yiganaga n'abana be baramurenganyira n'akazi nake nuko nkibagiwe yashyiragaho leta ndibuka twigeze guhura njya kugura urwaho icyo gihe nari umwarimu nigisha twigishaga abana b'impunzi angira ministre w'intuza wa education muri iyo guverinoma yandikaga ku gapapuro wagenda ubwo nawe aha Imana ubwo ni bene ibyo ngibyo bakora izo za guverinoma noneze guverinoma igira iti urumva ahubwo iki kintangaje ntago ari naha Imana abamujya inyuma bajya inyuma umusazi nk'uwo urumva ni bantu nacyo kintangaje kujya inyuma y'umuntu nk'uriya iyo ubonye umusazi abamujya inyuma bari iki si abasazi niba barimo kujyanwayo gusa ngo nuko avuze ngo aravugira abahutu ariko bavugira nabi mu buswa bwinshi no mu bitekerezo bipfuye nk'ibyo ngibyo aho bakamujya inyuma bitwa ngo bahoze mu butegetsi ubumva ngo bajijutse bagiye mu mashuri ndibwira ko wenda kera wigeze no kubona education y'iwabo mu rugo bakajya inyuma y'umusazi abo bantu ni bantu ki ariko ntibitangaje mu ntuza muri ibi bintu nk'ibi ngira ngo hari za sistemu naho babari izo sistemu zo muri ibihugu by'Iburayi n'ahandi bituruka kera muri za propaganda burya ni n'abaperezida baho niwe n'abagenda bakabeshya abantu ibizaba ariko ngira ngo no mu histoire kera y'Abagereki hari umuntu witwaga Aristide kugira ngo akunde amenyekane yishimbwa agenda yihetse muri Atene azenguruka hose kugira ngo azamenyekane urumva rero ubwo ni naho Imana hari ikinjirambwa akagenda yihetse hose azerera kugira ngo azamenyekane cyokora ntabeshye n'ubu byakoze muri Atene mbere ya Yezu n'ubu turacyamwibuka ko Aristide uwo nguwo kugira ngo akunde amenyekane yishimbwa akagenda aheka ku mugongo ubwo rero n'ubu ngubu nibyo bye usanga benda baba hose cyane cyane baba muri ibyo bihugu bikora propagande hanze byerekana bivuga hanze kuri za media n'iki bimenyerewe ko kwiyamamaza ari byo bumva ari byo akavuga rwose kumumenya ukamenya ko yahetse imbwa bivuze iki bimamare iki ko n'uwo ngo ari kimwe n'ibyo arimo ahetse imbwa nka Aristide urumva ariko kimbabaje ntabamujya inyuma keretse niba nk'uko yatubwiraga avuga ati bamuvuyeho ubwo nibwo namenya ko kamema abanyarwanda bagira n'aba basazi bakongera bakaba bazima niba baramuvuye inyuma uwo muntu agira za contradiction ubwo arimo avuga ngo turi mu nama muri RPF comme yari biro politique la régie icyo gihe yaramaze igihe avuga iminsi ko perezida yapfuye hanyuma ahubwo ajya kwiyerekana muri za media ifoto ye iri iruhande rw'iya perezida kandi yajyaga avuga ko yapfuye kumva rero arimo aravuga ngo yarapfuye kandi avuga ngo yari mu nama aho ngaho ukabyerekana muri social media hari abaje barabinyekana ariko si umuntu ni muzima harajya inyuma y'uwapfuye ninde rero ariko ako karwara rero kaba ahubwo bamujyana kwa muganga akamuvuza ako ko guheka imbwa kugira ngo uzakunde umenyekane n'ibyo ngibyo niba batakimujya inyuma ubwo abanyarwanda baracyafite agaciro niba batakimujya inyuma yego ngira ngo nicyo numva namuvugaho numbona ari umusazi sinzi asaze mu mutwe ariko ntibyabuza ko wari umupadiri yaba umusazi ga buriya muri ntuza muri 1895 umuperezida w'abafaransa yari muri tre harasara
muri gari ya Rio avamo yabuye imyenda yirukanka bose ari perezida w'igihugu urumva rero nubwo uwo mupadiri nawe yagira agasaro shobora kuba yarasariye imbere wenda ari icyago yasariye imbere y'abakitsi baramuhishira nta babimenye nta kindi nabona namuvugaho mbona ari umusazi. Murakoze cyane Honorable Tito. Reka twerekeze noneho New York muri Amerika. Bwana Pascal Karangwa, nawe uradukurikiye, wakurikiye ibyo yaba Honorable Tito Rutaremara yavuze, wakurikiye ibya Bwana Rutayisire Boniface uri mu Bubiligi. Nawe aho ngaho muri Amerika, hari bamwe mu bantu usanga munakurikiye ku mbuga nkoranyambaga basenya Leta y'u Rwanda, mu by'ukuri ukabikurikira, ukabireba, ukareba uko bihagaze, ugashanga akenshi naba ari gushakisha imbehe no gushyira mu bikorwa urwango bafitiye ubuyobozi bw'u Rwanda, bikaba ari na bimwe mu bituma babaho barangwa n'ibinyoma no kwita ibibi byiza ubuyobozi buriho bwagejeje ku Banyarwanda. Ariko nawe urabikurikira aba bantu, iyo witegereje Bwana Pascal, ubona intego yabo mu by'ukuri ari iyihe? Nzi ko aho ngaho mukunze kuba muri mu kazi kenshi muri gukora, ubundi tuzi ko abantu bari hanze wenda utarajyanywe n'amashuri abari ubuzima avuga ati ndi gukora, ariko uyu mwanya kuwubona akabona umwanya wo kuza gusebya Leta y'u Rwanda akajya ku mbuga nkoranyambaga akandika, mu mboni yawe y'ubibonye ubibona gute Bwana Pascal? Murakoze Bwana Munyamakuru. Reka nshimire kandi nabo turi hamwe mu kiganiro ku bitekerezo batanze. Ndi bwongereho ndetse no ku bitekerezo namwe mwatanze ubwo mwatangizaga ikiganiro. Urebye n'abantu muri community zacu, n'abantu ntibagaragara muri community zacu, n'abantu batagaragara muri community, n'abantu usanga biheza, bariheza rwose, ahubwo n'abantu bagaragara ku mbuga nkoranyambaga. Icyo ngicyo ndo bari cyarumbaje muri community, ntabwo bagaragaramo, bagaragara ku mbuga nkoranyambaga gusa. Ikindi kibaranga n'abantu usanga baharanira ko Abanyarwanda badashyira hamwe, bagara ahubwo baharanira ko Abanyarwanda bamwe baheza bagenzi babo babana inaha muri aya mahanga, ko babanga batibare ntimukabegere. Urumva rero ni itandukano rikomeye cyane ari bo natwe. Bo bahisemo gutera igihugu umugongo, urumva bahisemo gutera igihugu amagambo, cyangwa se gushyigikira abagamije kugitera amacumu. Aho rero ntabwo hakomeye cyane dutandukanira twebwe nabo, twebwe tukaba ahubwo dushyize imbere gushyira hamwe kw'Abanyarwanda aho turi hose, haba inaha haba iwacu mu Rwanda. Akenshi usanga ari ku mpamvu zabo bwite, ni impamvu zabo bwite, rimwe rimwe bitewe n'uko umuntu yitereye, urumva. Mbese muri make urebye nuko nguko umuntu yabivuga, niko umuntu yabavuga. Ubwo rero ikibazo nuko ukiraho ngaho Bwana Pascal, ngira ngo uvuze ku mpamvu bwite cyangwa runaka. Uri muri Amerika, muri babandi n'umuni navuze usanga barwanya Leta y'u Rwanda, harimo na Professeur Charles Kambanda nawe araho muri Amerika, akunze kugaragara ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane ari gusebya Leta y'u Rwanda, akavuga ko imitungo ye yafatiriwe n'ibindi byinshi, kandi birashoboka ko hari ukuri kwa nyako. Abadukurikiye muri kano kanya bashobora no kumva bakamenya ni impamvu ki yasebya Leta y'u Rwanda. Nawe birashoboka ko ujya ukurikira ibyo avuga, niba umuzi, niba ujya ukurikira ubundi ni muntu ki? Iyo ubirebye ubona biterwa n'iki mu mboni yawe wowe? Mu mboni yanjye nk'uko nari mvuze, burya ibintu bishobora gushakirwa mu mateka y'umuntu mu bihe byahise aho yabaye. Ni urugero, hari abantu bakunda guhora banenga igihe cyose,
igihe cyose akaba agamije kunenga urumva icyo cyose akaba agamije gusenya ariko noneho wanareba ugasanga ibyo bitekerezo wongeye kumbaza uti gahunda ni iyihe agenda iyo ndebye narebye rwose nsanga nta agenda gahunda ibitekerezo biri ku murongo bigamije kugira neza ntabyo nta namba urumva rero nkavuga ko ni impamvu ze bwite nyine nkavuze bwite inambu imitungo ese byagenze bite ubwo urumva iyo uvuze utyo cyo giye noneho bibaye ikibazo cyawe wowe nk'umuntu ntabwo ukitira ikibazo kireba abanyarwanda bose cyangwa abanyarwanda benshi icyo gicyo rero nacyo niho abantu bahera ukabona umuntu rwose wagombye kugira indangagaciro nzima kuko njye numvise ko buriya ngo yabanje no kwiga mu bintu bijyanye hari na filozofi niko nkeka niko numvise ndumva nta banga arimo byamenyekana nize kumva ko ndetse yigeze kunyura mu nzira ziganisha hari kuba nk'umupadiri n'urugero nawe uravuga Professeur Kambanda niko nabyumvise yego mu mateka ye ya mbere nigeze kumva ko yigeze kwiga hari mu bijyanye na filozofi nawe na teoloji nabyo byamenyekana ndumva bizwi ariko we noneho by'umwihariko abamuzi burya abantu henda batera ku buryo butandukanye akaba ari umuntu ugerageza agaragare wenyine urumva agaragare wenyine yumve ko ari hejuru y'abandi bantu bose urumva yumve ko arusha abantu bose gutekereza n'urugero njyewe mu nkurikire ariko rero hari n'isesengura rindi rigomba kubaho numvise abantu turimo mu kiganiro bavuze nanjye nahise ntekereza ukabura nk'umuntu ubundi ni amasomo ye cyangwa se imirimo ye yose ni umuntu aminuje cyane wenda rwose mu cyongereza cyiza n'urugero ariko noneho wajya kureba iyo nisesengura abantu bagomba gukora bakanareba impamvu ukabona noneho ahubwo arimo kwibanda ku gifaransa sibyo umwanya wose abonye arimo kugerageza kuvuga igifaransa angana kirutse kamwe ko kureba nawe akavuga bati rero ukoze isesengura uti ahubwo arashaka rero kwereka ba bandi yita ko bakoresha igifaransa cyangwa bitwa aba francophone cyangwa abandi ba mbere bakoreshaga igifaransa batakoreshaga icyongereza aragerageza kubiyegereza cyane aragerageza kubereka ko ari umwe muri bo iyo ni isesengura rigomba ryakorwa rityo ukabona ko nta yindi mpamvu urebye sinzi rero niba ndumva hari ntarambiranye nari ntazi ibitekerezo ku byo bagenzi bacu turi hamwe mu kiganiro ndetse nawe ubwawe watanze kandi nkumva hari nsubije muri makeya kandi muri rusange ibyo bariya abantu bahuriyeho ndetse na by'umwihariko abo ngabo bavugaga abandi bari inaha muri Amerika ni abantu batagaragara muri za kominote zacu ni abantu bagaragara ku mbuga nkoranyambaga gusa ni abantu bagamije bakora ibishoboka byose kugira ngo abanyarwanda ntibashyire hamwe kuko abanyarwanda bashyize hamwe ibyabo byagaragara noneho bagasigara bonyine urumva ntibabone imbaraga zibafasha gusenya icyo ngicyo ni ikintu gikomeye cyane mu gihe twe tuvuga ibihabanye n'ibyabo ndumva muri make ari icyo ngicyo navuga kuri ibyo bibazo wari ubajije murakoze cyane bwana Pascal hanyuma reka twongere tugaruke gato kuri Honorable Tito Rutaremara mu bantu bakunze nanone kugaragara kuri izi mbuga nkoranyambaga cyane ko ariho kenshi ubona bakorera harimo na David Himbara kuri ubu ari mu gihugu cya Canada nawe ni umwe mu bakunze kugaragara asebya Leta y'u Rwanda kandi yahoze ayikorera ubundi Honorable Tito Rutaremara uyu we mbere yo guhunga yari muntu ki kugira ngo n'abadukurikiye bamenye yari muntu ki n'iki cyatumye ahunga abantu bamenye mbese ni muntu ki Himbara yahunganye n'aba n'ababyeyi muri za 59 ndamuzi kuko namwigishije igihe twigishaga abana b'impunzi buriya nageze muri Amerika numva yitwa Himbara ubundi yitwaga nyine ubwo tumwigisha yitwaga ntago yitwaga murunganwa ise ni y'abagamba namwigishije muri system laboratoire yitwa murunganwa hanyuma
yize muri Amerika nsanga yitwa Himbara ariko nje kubaza ndanza no kubimenya ubwo yaje kutwiga shungerezi amaze kudubura muri ntuza tsindwa ikizami cya leta aza kudubura shungerezi noneho icyo gihe afata izina ubwo kudubura yari mu mwaka wa gatandatu secondaire ese ntuza rya CTM secondaire muri Uganda nibyo bikora yego nibyo byari biri hanyuma ubwo yitwa ndibuka ko icyo gihe yiswe mama ni mukuru we kandi kaba na se wabo sinde bibisobanuye ntibyakumvikana ni mukuru ubu kandi kaba na se wabo ariko ubwo nyuma nuza kumbada ndabisobanuye ibyo ariko hanyuma rero agenda ngubwo atuvaho nabwo ntiyatsinda ngiye kugira ntiyanumva duhuriye rwose muri 88 ubwo ndamusanze muri Canada ariko usanga ari umuntu smart avuga ibyongereza byinshi rwose naho twagiye gutanga ikiganiro muri university niwe wabitugiraga nasanze Himbara rero gumaho nyuma mubona rero yaje mu Rwanda araza nanone ni umuntu wari yamenye icyongereza amenya kugera smartness yo kuvuga ariko ngira ngo yabanda ari ntacyo yavugaga ifite imwe mu mutwe ariko birashoboka ko yarazi ko agake yabonye akagatanga neza mu cyongereza kikiza uwo rero yabaye abagira atya aragenda yabanje kugenda agiye hanyuma aragaruka agarutse sinzi ibintu byasobanuye perezida arongera asubira ku kazi hanyuma yongera agira atya aragenda agiye tugiye kumva tumva yatangiye kuvuga nabi ariko ubwo Nyarangurwa yari hamwe nibwo yaratangiye gukorana na Bakayumba nabo bari bagiye na ba Rujugira Nyarangurwa we yamuhaga amafaranga ubwo ngubwo niko byakoraga n'uwo Himbara n'ubu ngubu noneho aratangira rero ubwo kuko ngo yayemeza ngo ndi musanga muri Canada ntabwo yigishaga muri Nigeria urora Nyarangurwa yari nk'umunyeshuri cyangwa ende yaratarangiza sinzi icyo yakoraga ariko aje azavuga yuko yigishaga muri Afurika y'Epfo ngo yigisha bya economy na development akaba rero umuntu uzi icyongereza cyinshi nk'uko bahoze bavuga ariko abanyafurika bumvise uvuga icyongereza cyinshi turacyafite ya complex kwaba ari umuhanga nisho araza avuga ubusa nuko aragenda nubwo wenda hari yabumva ubwo ngubwo yirwa avuga afite uko avuga cyo kurageza mu bihugu bashobora gutanga amafaranga bakagira lobby n'ibindi wenda bashobora kuba muha amafaranga Rujugira akajya ku lobbying abasenateri abadepite n'abandi ubwo ngubwo muri icyo gihugu akajya no kuri za media akavuga n'uwo muntu urumva ko muzi guhera kera kugeza hari yego ntago wavuga ngo ni iki cyamukuye mu gihugu yakuye mu gihugu gusengera ngo nuko ritmi y'imirimo yakorwaga muri presidence ikorwa mu Rwanda ntiyari ayishoboye ntago rwose ibyo byo ndabizi ko ntiyari abishoboye yagiraga n'akandi kantu abana babanaga nabo abantu ariko no muri Afurika bisigaye yangwaga ku kantu k'agatabi kinze ko ariko nabyo ugasanga azamasa atukuye ariko ritme y'imirimo ntiyari ayishoboye ngirango abona rero uko agenda agiye abona bamwakira bashobora kumukoresha kubera kuba smart akabazi akantu kamwe bakamubwira akamenya kukapresenta neza mu cyongereza cyiza niwo muntu nakubwira uko muzi murakoze cyane Honorable Tito hanyuma ariko utaragenda gatoya hari na Maitre Rusagara Inyase sinzi niba wenda uyu waba umuzi we oya ndumva ntamuzi yari Maitre w'iki we uyu nawe akunze kugaragara ku mbuga nkoranyambaga akunze kugaragara se bya leta y'u Rwanda ubwo nagira ngo abadukurikiye bamenye usesenguzi bw'uyu mugabo bukwiye gaciro ki Rusagara ntago muzi Maitre Rusagara ntago muzi jewe je Pascal Bwana Pascal mwebwe mwamumuzi
yewe natwe tumuzi nibyo nababwiraga ubundi hari abantu batazwi muri community z'abanyarwanda ariko mbese bakamenyekana ku mbuga nkoranyambaga uwo numva ko aba muri Amerika nawe niko byumva aba muri Amerika ari ngira ngo muri leta yitwa Maine niko nkeka ariko ibyo numvise nuko nawe hari ibyaha yakoze asha kuba arafatanyije n'abandi bantu niko numvise ndetse nk'umuntu wakoraga mu rwego rw'amategeko akaba hari ibyo atubahirije ahubwo yarafashije abo ngabo ku gukora ibyaha niko numvise abafasha gukora impapuro mpimbano kandi yari mu nzego ze nyine z'ubutabera urumva ubwo rero n'ibyaha ibyo niko nabyumvise yakurikiranyweho ndetse arabihanirwa noneho akamuri babandire nkuko twize kubivuga bagira hanze akaba ko barenganaga niki ariko bakavuga ko rwose byagaragaraga ko icyara rero yagikoze yafashije abo bantu bibye cyangwa bakoze andi makosa akomeye we akabafasha cyane cyane ku bintu byo gukora impapuro mpimbano nuko twaje kumva ko yageze hanze akagerageza kwegera community z'abanyarwanda zari zihari ariko noneho buryo hari ikintu abantu batamenya mu gihe abanyarwanda turangwa n'ubusabane kumenyana gusuhuzanya kuganira ese buri muntu ki wabaye hehe hari abandi baba bafite kubera nyine ayo mateka n'ibyaha n'amakosa baba barakoze niko nkeka badashaka bafite igice kimwe cy'amateka yabo bashaka ko kitamenyekana bashaka ko kitamenyekana niyo mpamvu uzajya kubona nk'uko nabivuze ukajya kubona abantu buri mwari mwaratangiye kuganira gusabana ukabona bagenda biheza buhoro cyangwa se babwira na bagenzi bacu bandi b'abanyarwanda nyabuna bari abantu mujye mubirinda ariko mu by'ukuri bikaba ari ku mpamvu zabo bwite naje kumva ko nyuma aribwo nyine yaje kugenda akiheza akajya ku ruhande ahubwo noneho akava muri community abenshi ntibanazibamo cyangwa bazamo akanya gatoya noneho bagahita bigira ku mbuga nkoranyambaga uwo nguwo ndumva ari ibyo muziho uramuvuze mpita numva nibutse ko numvise ko muri Amerika kandi ibyo ngibyo ari byo muziho urakoze cyane Bwana Pascal ariko nongere ngaruke gato kuri Honorable Tito hari ngira ngo Honorable Tito muri FPR ngira ngo RPF mwatangiranye nayo muzi urugendo rwayo muri aba bantu iyo ukurikiye ibintu bavuga hari abavuga ko bafite amashyaka bashinze ubwo nyine akorera hanze y'igihugu ndetse bakavuga ko ngo nk'uko FPR yafashe igihugu itangire hanze nabo bazagera bakagifata ibintu birashoboka koko ngira ngo namwe mujya mubikurikira byaba bishoboka ku bwanyu ugira kugira ngo ufate igihugu ugomba kuba ufite impamvu buriya na FPR ijya gutangira yarabanje yiga sosiyete y'abanyarwanda ireba ibyo twita objective conditions impamvu nyakuri u Rwanda rwari rufite kugira ngo rube rwabuhorwa kandi zireba abanyarwanda benshi itari abanyarwanda bakeya bariya rero nibabanze bakora izo analyse barebe se kuko twarebaga abanyarwanda ntibari hamwe inita y'abanyarwanda turifuza ko abanyarwanda bajya hamwe kuko ari abanyarwanda nta mutu nta mututsi icya mbere n'abanyarwanda wenda umuhutu ubututsi cyangwa ubukiga ubunyanduga ubunyabuganza cyangwa ibindi bikaza hanyuma ibyo rero mu Rwanda ntibyari bihari kandi bo rero abari hanze niyo politiki bafite urumva ko iyo utangiye ugira ngo ribere igihugu nuko nabo banyarwanda bashyira hamwe kugira ngo babane ikindi rero uwareba ugasanga uti mbese u Rwanda abantu mbese barishyira bakizena iyo baje baravuga iribabanda bakajya muri politiki ibyo bashaka bagakora ibyo bumva bifuza gukora batarenze imirongo y'amategeko ibyo rero u Rwanda rurakinguye nibaze babitangiye ibitekerezo byabo niba babifite uwagiye yaribye babanza hanwe cyangwa abura ariko abenshi baragize afungwe nafungurwa ze
nahana bwo gwa icyaha za muri politiki cyangwa afatanye nabandi bafite ibitekerezo nabo urumva ntabwo ujya ku kugira ngo ufate igihugu ukibohore nuko bufite impamvu nyakuri abo rero nta mpamvu nyakuri bafite kandi impamvu nyakuri ni zireba abantu benshi ntago bazivuga ngo jyewe nje kwica abatutsi ngo none ubuye ngo ubwo birareba abanyarwanda bose none se abatutsi bose abanyarwanda nk'abari abintera hamwe bageze noneho niba uvuga uti rero wenda mu barabavuga ngo mu Rwanda nta demokarasi ihari ibundi irahari y'abanyarwanda bitoranyirije ariko niba bumva bafite iyabo bashaka kugira nibaze bajye muri za deba bajye mu gihugu baganire barebe ihari ni y'abanyarwanda batoranyije ubwo rero bafite uko bashaka ibindi u Rwanda ruriho rurarwanya ubukene kugira ngo umunyarwanda rurarwanya ubujiji ubwo nibyo abanyarwanda bari bafite ubukene bakagira ubujiji bakagira amacakubiri urumva twe tujye kuza nibyo twagira ngo dukureho noneho tubake Rwanda bo rero nibavuga ngo bagarure ibya kera urumva ntabwo ari ukubaka u Rwanda ahubwo ni ukubaka u Rwanda rw'agace kamwe nabwo urumva batangiye bavuga ngo nuza ngo ni hagati abahutu n'abatutsi bica abatutsi ariko nyuma bageze aho batangira hagati y'abakiga n'abanyanduga ndetse bigeze aho bigera hagati ya Gisenyi na Ruhengeri hari naho byageze bijya muri Gisenyi hagati y'abashiru n'abagoyi urumva ariko abanyarwanda baza kubyumva nyuma bamenya yuko ati ikibazo ni agatsi ako gatsiko kari kari ku butegetsi kica aka gatsiko abo rero nibwo bashaka kugarura niba bafite impamvu nibazishyire hamwe igihe cyose batazagira impamvu nyakuri zituma bashyiraho politiki ibereye u Rwanda ntabwo bashobora kugera mu Rwanda ntibishoboka nta nubwo abantu bigerageza mu murongo wa politiki ntibyashoboka yewe nta nubwo abantu bigerageza mu murongo wo kurwana uko kurwana bazaba barwana n'abanyarwanda bose kuko abanyarwanda bahumutse aho ngaho rero mukira aho ngaho honorable n'ubundi hari igihe ureba muri bo iyo ukurikiye ukareba hari igihe usanga hagati yabo bahindukanye bagashwana ndetse buri wese akajya gushinga urwe ruhande ibi bintu bivuze iki bivuze yuko rega urumva ntago ntibazi icyo bakora buri iyo unabarebye ntago bafite ideoloji imwe uretse kuko harimo bamwe nka batagira ideoloji nka murunganwa baka Kayumba bo bazanwa gusa nuko kuva ngo reka bagarike mu Rwanda ubwo bandi bageze mu Rwanda bafata intwaro bagafata u Rwanda nta ideoloji bafite ntibigutangaze rero ko bajya gufatanya na FDL iyo ubona bagiye hamwe kugira ngo bafatanye na FDL iyo ifite ideoloji ya genocide yo kuvuga ngo gahutu niwe ugomba gutegeka gatutsi kuko yatunaniye agomba gupfa urumva ideoloji ya genocide urumva rero bariya kuko batagira ideoloji ni niki gituma ugenda babasanga abandi ubwo ni bakayumba ubona ntabwo bigutangaza bagenda bagafatanya nabo kuko nta ideoloji yabo bafite nta murongo wa politiki bagenderaho bumva rero bavuga bati reka tugendere kuri uriya wa FDL ubwo irawufite ariko ibi niko bagera aho ngaho bakareba bati ariko se wenda bene wabakabaze se abo bantu baza kwica abatutsi bakaza kwica igice kimwe cy'abanyarwanda mwese ntibazabaheraho noneho kuko bo icyabatwaye ari ubusambo kuko bari baribye bagerayo ugasanga bongeye kurwanira amafaranga bashobora kuyarwanira n'aba FDL utwo bagiye babona hirya abazungu bagenda baba ashobora kuyarwanira bwo ubwabo uko bagenda bayakira kakageso kabo kakaza bakayarwanira ariko none bashobora no kuyarwanira barwanana abazungu abantuza babafasha bafasha kugira ngo ziriya sisitemu za kera zigaruke bayabona bakawenda ugasanga aba FDL barusesa abagina bayigumaniye noneho bakayumva bakavuga ati siko mwayigumaniye kandi twari turi hamwe ugasanga nabyo barabipfuye burya ntago bapfa ikintu kiri principled bapfa utuntu nk'utwo ngutwo tw'inyuma ariko muri bo bose abafite ideoloji zwi kandi igaragara nabo ba FDL bavuga bati twebwe ideoloji ya cya genocide niyo tugomba kugumaho none hari ababasanga kuko bayemera bashobagira mu
n'abandi bariya bose bayemera bakabasanga hari abandi babasanga kubera opportunisme iyo ngiyo nka ba makayumba bo ngabo nabandi bumva bavuga bate bariya abantu bafite intwaro reka tujye hamwe nabo abazungu baranabakunda cyane ni bahe dufaranga tuzaboneraho ariko nabo bagira abamafaranga nabo bakabibagirwa bakabibagirwa ugasanga ari cyo bagenda bapfa. Urakoze cyane honorable Tito. Hanyuma ngarutse kuri bwana Rutayisire Boniface ngira ngo ntabwo twabirengaho uri umuntu mu minsi yashize mu myaka itambutse hari ishyaka wari warashinze ryitwaga Abanyarwanda wari ubereye perezida ndetse n'ibindi shyirahamwe ryitwa Tubeho Twese waje kwicuza kubera ko wavuze ko habayeho genocide yakorewe Abahutu ariko nyuma urabihindura urahinduka uyu munsi wa none muri iki kiganiro turimo ndagira ngo nkubaze aba bantu turi kugarukaho hari mu byukuri Abanyarwanda nk'aba benshi bagiye bahinduka nk'uko nawe uri muri bo bagasaba imbabazi ndetse bakagaruka mu Rwanda bagafatanya na leta kubaka igihugu kubwawe bene aba bantu ihinduka ryabo iyo urihuje n'ibyo bavuga ubona bishoboka guhinduka birashoboka kuko burya nta umuntu muzima wese iyo ashize arebye agashyira mu gaciro agasanga umurongo arimo ntujyanye n'igihe ntujyanye n'ukuri ntujyanye naho ibintu bigeze arahinduka iyo adahindutse ni ukuvuga ngo ntaba ari muzima aba harimo ikibazo. Ikintu nanone kigaragara wenda ku badashaka guhinduka ni uko nka Tito yabivuze iyo bamwe basize bakoze ibyaha cyangwa se ugasanga afite ikindi yakwikeka wenda ageze mu gihugu ibyo nabyo bimubera inzitizi. Ikindi nanone hari umuntu ku giti cye hari uba yiyumvamo kuko ubwo buheza nguni akumva kuko hari abantu bavuga ati ntashobora gupfa kwicara n'umututsi kamureba ugasanga ibyo bitekerezo afite byamugiyemo byabaye nk'ibara muri we byabaye ku ruti rw'umugongo ku buryo kugira ngo atere intambwe biba ari inzitizi. Rero yari umuntu muzima arahinduka kuko byagiye bibaho bagiye bahinduka benshi nta mpamvu bari bubona binangira. Hari impamvu yihariye igomba kurebwa ku giti cya mbese buri wese ku giti cye ariko cyane cyane ikigomba kwitabwaho ni ugukangura abo abari mu kubeshya bamuri inyuma kuko hari ababirindagiriramo bagira ngo kuko niyo mahitamo ye kandi wenda afite ingorane zituma afata uwo murongo ugasanga rero bamugiye inyuma batazi ibyo ari byo niyo mpamvu biba ari ngombwa kuguma kubakangura ni nayo mpamvu biba ari ngombwa guhozaho. Ikindi nanone ni uko aba banyamahanga bari hanze abakoloni ikintu cya mbere bakoze basize amoko bayatsindagiye mbese bitare amoko babihindura amoko ariko baranabitsindagira noneho rero bo bafite uburyo bo bakomeza kugenda babibagara iyo runaka ashyize hejuru atera hejuru avuga inyungu z'abahutu cyangwa ugasanga mbese bo ni nk'aho baba barimo kubagara kugira ngo bitibagirana ni nayo mpamvu nk'uhunze ari uhunga adafite gahunda rwose yo kuba yajya muri ibyo byose ariko nko kugira ngo bamuhe ibyangombwa bikaba ngombwa ko aca muri izo nzira akemera n'ibyo atakwemeye akanabeshya cyangwa se akavuga n'ibyo atemera adahuje nabyo kugira ngo akunde abone ibyo byangombwa ature mu mahanga niko benshi bigenda ndetse ni nawo mubare munini kuko bari impunzi ya politiki kugira ngo yitwe impunzi ya politiki yaragomba kwerekana ko ahunze politiki y'igihugu. Reka tugane ku musozo ariko mbere y'uko dusoza kuri buri umwe wese mu gihe cy'amasegonda make kugira ngo hari icyo mwabwira baduteze amatwi muri iki kiganiro twagarukaga kuri politiki ya mpemuke ndamuke mu biyita ko barwanya leta y'u Rwanda baba mu mahanga ngira ngo twahera kwa bwana Pascal Karangwa
mbere yuko dusoza hari ubutumwa waha abadukurikiye muri kano kanya mu gusoza hari nkuko warumbajije ubutumwa bwihariye na habagenzi bacu tubana mu mahanga n'urugero nuko twaharanira gushyira hamwe rwose dufatanye kuba hafi y'abantu bacu ara bari hano turi ara bari aho twavuye dukomoka duharanire kuvuga ngo turi banyarwanda ki ibitekerezo byanjye byiza bikenewe ndabitanga n'urugero mfasha ko byagenda neza ibintu bikagenda neza kurushaho n'urugero ese uwambaza giye nko ku Rwanda ndishyiga dirushyigikiye cyangwa nje numva tukomeje kwibaza ibintu nk'ibyo ngibyo byatuma turushaho gukomeza gusobanukirwa neza n'ibyaho tukabyumva neza kandi tugatanga inama ndetse n'umusanzu w'umuganda wo kugira ngo mbese twubake u Rwanda neza mu gusoza rero najya ngo mbashimire ubundi rwose nsabe abo bagenzi bacu gukora isesengura ry'ukuri nagira ngo nshishikarize abanyarwanda abari mu mahanga ari abari mu Rwanda mbashishikarize kutavumba ayo bengewe cyangwa se kwiheza kuko ndatanga igere ebyiri gusa hari nk'abo tuganira wenda bari bambajije ukuntu babona serivisi tugafatanya gushaka iyo nimero ya telefone ntabwo ntimuzihamagarire abantu bavuga ikinyarwanda nuko mubabwire icyo mushaka mubibwire nabo bazabibwira nyuma yaho bakambwira bati oh Pascal ya pasiporo baritwoherereje muri FedEx cyangwa se bati ya procuration twarayibonye baritwoherereje ubwo n'urugero rumwe urundi rugero nuko nk'umugi tubamo hari umunsi ubaho w'impunzi n'abimukira aho habateguwe ahantu hatandukanye abantu bite n'ibihugu baturukamo bakaba bagaragaza umuco aho baturuka ibiharanga nuko ubwo natwe rero turahategura tukahashyira ibiranga umuco wacu cyangwa se n'ibindi biranga ubwiza nyaburanga bw'igihugu cyacu hari nk'igihe tuhashyira nk'ibendera ry'u Rwanda rwose nk'umunyarwanda uhaciye ubwo urumva biba byaratangajwe umunyarwanda uhaciye akavuga ati ati se mwashyizeho n'ibendera ry'u Rwanda nuko ariko ntarebe ko n'andi mahanga nabo bahashyize amabendera yabo n'urugero ubwo rero niho naheraga mvuga nti ntabwo tugomba kwiheza ntabwo tugomba kwitinya cyangwa se ngo tuvumbe ayo twengewe murakoze urakoze cyane bwana Pascal Karangwa honorable Tito Rutaremara namwe mbere yuko dusoza hari ubutumwa mwageza kuba dukurikiye muri iki kiganiro icyo butumwa nabaha gusa cyambere harimo ibintu bimwe nshaka kwemeza icyambere bamenye yuko niba ari Rwanda mu bitekerezo bari hanze bataje mu Rwanda ngo iganire n'abandi babishyire ntabwo bazatsindira mu Bubiligi no muri Amerika nibaze bagane n'abandi none ibitekerezo byabo biboneke niba bitarenze umurongo w'ikiremba muntu kuko ntabwo waza kwigisha kwica abantu bamwe ngo abantu bakwemere icyo rero ntabwo bateze kuzatsinda bari Bubiligi ntibateze kuzatsinda bari muri Amerika ikindi babwira n'abari muri Congo n'ahandi hose hegereye nibabibwira ko bazataha n'intwaro ubu abanyarwanda barahumutse abanyarwanda bose bari hamwe ntabwo bateze na rimwe kuzagira icyo bageraho izo ni ibintu binini nababwira icya gatatu ntabwo kuko bavugira mu Bubiligi muri Amerika ndetse no muri Congo n'ahandi hose izabuza abanyarwanda gutera imbere gutera intambwe mu majyambere kubaka u Rwanda rwacu tukagera aho turigeze ntabwo nibyo nashaka kuvuga
Murakoze cyane honorable Tito Rutaremara hanyuma bwana Rutayisire Boniface mbere yuko dusoza namwe hari ubutumwa mwatanga nge mu butumwa natanga cyane cyane nk'umuntu wagize urugendo rw'uko naciye muri izo nzira za opposition ndetse nkaza gusubiza ubwenge kugenga abona ko atari inzira nziza nkayivamo hataha mu gihugu cyanjye nkakirwa neza ndetse n'ubu nkaba nkituyemo bitambujije no gukomeza ko nagenda no mucyo naho ntuyemo mbere n'urugero rwiza rushaho no kubera abandi bantu barwanya leta y'u Rwanda rubereka ko iyo uteye intambwe urakirwa neza ikindi nuko abavuga ko habaye genocide yakorewe abahutu sibyo ubwo habaye genocide yakorewe abatutsi uko niko kuri ibyo bindi ni ibintu bagombye kuvamo ntabwo ari ukuri abigenderaho rero babishyese burundu bumve ko atari yo nzira bumve ko atari ko kuri kw'abanyarwanda no kuri kw'amateka kuko ibintu byagenze urakoze cyane bwana Rutayisire hanyuma reka nanabonereho kubwira mwe mwese mwari mudukurikiye ko uyari wo musozo w'iki kiganiro ukuri wacu cyanone nshimiye mwe mwaduteze amatwi ariko kandi nkanashimira n'abatumirwa twari turi kumwe twabanye muri iki kiganiro twari kumwe na honorable Tito Rutaremara uyu akaba ari umuyobozi w'urwego ngishwanama rw'inararibonye z'u Rwanda twavugana gahereye Kigali mu Rwanda honorable Tito Rutaremara mwakoze cyane ku mwanya wanyu muri iki kiganiro mwarakoze twari kumwe kandi na bwana Pascal Karangwa uyu akaba ari umuyobozi wa diaspora nyarwanda y'i Buffalo muri New York ubwo ni muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bwana Pascal Karangwa mwakoze cyane namwe ku mwanya wanyu muri iki kiganiro namwe murakoze bwana munyamakuru nshimiye nabo twarimwe muri iki kiganiro nshimiye kandi n'abazagikurikira bazacyumva ubundi nizeye ko yenda tuzagira undi mwanya wo kuganira no ku zindi ngingo mugire umunsi mwiza twari kumwe kandi na bwana Rutayisire Boniface uyu akaba ari umunyarwanda uba mu gihugu cy'Ububiligi bwana Rutayisire Boniface namwe mwakoze ku mwanya wanyu muri iki kiganiro nanjye ndabashimiye murakoze kandi nashimiye cyane abo twaganiriye bombi ndetse nkanashimira n'abanyarwanda bose bazacyumva murakoze murakoze nawe hanyuma ubwo reka mabwire ko yari wo musozo w'iki kiganiro ngiye wakibagezagaho nitwa Simeon Muhumuza ubwo reka dukomeze tubifurize gukomeza kugira ibihe byiza ibiganiro bya One Nation Radio Radio Diaspora byo biracyakomeza.